Reka ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aho uherereye hose, aho udukurikirana uherereye waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize kugira ibihe byiza. N'inkuru yakomeje kugenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga muri kano kanya tuje rero kubagezaho, ni mu karere ka Gakenke. Ni ibintu rero byaje kuba byahabera byateye abantu benshi rero ubwoba. Abafite imitima yoroshye bakuyemo akabo karenge barirukanka, bafite imitima ikomeye nabo barahagarara bihera ijisho. Nk'uko rero byaje kuba bitunguranye, biravugwa ko ari ahantu rero hari hasanzwe hubatswe inzu nk'uko namwe rero mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu. Iyi nzu rero ibyaje kuba byayibaho ni agahomamunwa, ibintu byaje kuhaba kubera ahantu rero benshi rero bagiye babigarukaho bavuga ko ibi bintu bishobora kuba byatewe n'amashitani. Biravugwa ko rero iyi nzu ahantu yari yubatswe abantu bari basanzwe bahatuye ngo bakoranaga n'amadayimoni cyangwa se abantu bari basanzwe bahatuye ngo baraterekeraga. Urumva nyine iyi migenzo yo guterekera benshi bajya babifata nk'ibintu bisanzwe, benshi babifata nk'ibintu biri aho ngaho mu by'ukuri bidateye ubwoba, ariko mu by'ukuri urebye ibintu byaje kuba byabera hano muri kano karere ka Gakenke byakuye abantu benshi imitima, abantu benshi bagize ubwoba. Mu by'ukuri nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukaho, ngo abantu bari basanzwe batuye aha ngaha rero baraterekeraga, rero ngo hari ibintu batigeze bumvikanaho na shitani cyangwa se n'amadayimoni, ariyo mpamvu rero dayimoni yaje kuzamuka agasenya iyi nzu. Abantu bumiwe, abantu baguye mu kantu nk'uko rero namwe mukomeje kugenda bibona kuri screen zanyu. Iyi nzu hano muri kano karere ka Gakenke rero ikaba yabagiye kubona rero ngo batangira kubona iri kugenda yika ijyamo hasi, birangira rero ngo iyi nzu isenyutse, ndetse binakomeje kugenda bigaruka ko ngo yaje gusenyuka burundu. Mu by'ukuri rero hari abaje kuba babyibonera imbona nkubone, natwe rero tukimara kubyumva tukaba twahise dukubuka hano muri kano karere ka Gakenke kugira ngo tujye kureba ese mu by'ukuri ibi bintu barimo baravuga byaba ari ukuri. Twahageze rero mu by'ukuri natwe tuza gutungurwa, tubonye rero uko byagenze, ndetse twagerageje kuganira na bamwe mu baturage basanzwe batuye hafi aha ngaha cyangwa se basanzwe batuye hafi y'aho ibi byaje kuba byabera, bagira amakuru baduha, ndetse twaje kuganira na nyiri iyi nzu wari urimo arubaka iyi nzu, wari waraguze aha hantu rero nawe agira icyo adutangariza. Mu by'ukuri urebye nyiri inzu ni agahinda kenshi, ariko nawe yaje kugira icyo adutangariza kuri ibi byaje kuba rero byaba kuri iyi nzu yari arimo arubaka. Nibyo rero tuje kugira ngo tukuvire imuzi n'imuzingo, uze gusobanukirwa neza iby'amakuru akomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, ndetse anagarukaho cyane mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Mbere yuko rero tugaruka kuri aya makuru ku buryo burambuye, reka tubanze tugusabe nyaboneka niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibona mu ba mbere, amakuru yacu ujye akurikirana 5 kuri 5. Reka tugusabe rero gukora share byibuze aya makuru uyasangize abantu 3 cyangwa 4, uraba uduteye inkunga ikomeye cyane, uraba utweretse ko ubana natwe 5 kwa 5, natwe rero ko tuzajya tubona amakuru tukazajya tuyakugezaho 5 kuri 5. Reka rero tugusabe kujya muri komenti utange igitekerezo cyawe, nawe mu by'ukuri utange igitekerezo cyawe, uvuga uko byumva, kubera iki abantu bakomeje kugenda bagira imigenzo yo guterekera, kandi imigenzo yo guterekera itari myiza cyangwa se idatanga amahoro. Turashaka kugira rero nawe utange igitekerezo cyawe kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane hano muri kano karere ka Gakenke. Ikindi nanone rero turagusaba gukora like zibe nyinshi, ubundi tujye twibana 5 kwa 5, uko tuzajya tubona amakuru ujye uyabona uri mu ba mbere. Nk'uko rero byakomeje kugenda bigarukaho cyane, ni ibintu byaje kuba bitunguranye.
mu by'ukuri ni ahantu hari hasanzwe hubatswe inzu hano muri kano karere ka Gakenke, inzu ndetse byanavugwa ko yari igiye kugera muri finisage kuko kuyisakara byari bisa naho byaragiye. Ikintu cyari gikurikiyeho rero hari hakurikiyeho gukora finisage y'iyi nzu nk'uko namwe rero mukomeje kugenda mubibona kuri sikirini zanyu. Biravugwa ko rero ngo abantu batangiye babona inzu iri kugenda yiyasa, baratabaza baravuga bati ese mu by'ukuri ibi byaba ari ibiki? Bagerageza gutabaza. Uko inzu yagendaga yiyasa rero niko ngo yagendaga inamanuka igenda icengera hasi mu butaka. Mu by'ukuri ngo ikintu cyasigaye hejuru ni igisenge, ibindi byose rero ngo bikaba byacengeye mu butaka. Biravugwa ko rero aha hantu ngo hari hasanzwe hatuye abantu bari bahatuye rero ngo bakaba baraterekeraga cyangwa se barakoranaga na za Nyabingi. Mu by'ukuri ngo hakaba hari ibyo rero basezeranije Nyabingi batigeze bakora. Ariyo mpamvu rero uyu muntu waje kugura aha hantu bigaragara ko yaje guhomba, ahombejwe nuko aba bantu bari basanzwe baterekera batuye aha hantu bakorana na Nyabingi, batigeze rero bubahiriza amasezerano bari barahawe na Nyabingi. Ikintu rero cyabayeho ngo nuko ibintu byabaye aha ngaha rero, cyane cyane dore ko twagerageje kuganira na bamwe mu baturage basanzwe batuye hafi aha ngaha, bakaba bari kugenda bavuga ko ikintu cyabaye rero ari Nyabingi cyangwa se ari amadayimoni yaje kurigisa iyi nzu, birangira rero uwahaguze aje guhomba. Aha hantu rero nk'uko rero byagiye bigarukwaho, amakuru twahawe na bamwe mu basanzwe batuye aha hantu hafi aha ngaha, bakaba bavuze ko rero ubwo nyiri iyi nzu birumvikana yarashaje, ni abasaza bahari bahatuye barasaza, bahasigira abana rero babo ngo bakaba barimukiye mu gihugu cya Uganda, basiga bahagurishije. Mu gusiga bahagurishije rero uwahaguze urumva nyine nawe ikintu yakoze nuko yavuze ati ahantu ngiye kuhubaka, aratangira rero yaka ibyangombwa byo kubaka, arubaka, inzira arangira, atangira gutera imicanga, ni urumva nyine bari muri finisage, bari mu masuku, yari iri hafi gukingwa. Nibwo rero ngo bagiye kubona babona itangiye kwiyasa, abantu bavuza akaruru, abari aho ngaho hafi aho ngaho, birumvikana nta muntu agomba kuba yahagera ngo ahegere arebe ibiri kuhabera, abe yagenda ngo yegere iyi nzu. Birumvikana ushobora kuhagera nawe ukaba ukarigitana n'iyi nzu. Bahagaze kure yaho rero baza gutabaza. Nyir'inzu rero nawe ahageze arumirwa, abona ibiri kuba ku nzu ye, abona nta kindi kintu yarenzaho. Gusa nawe twaganiriye avuga ko aha hantu ngo yahaguze amafaranga, ntabwo ariko yigeze atubwira umubare w'amafaranga yahaguze, ariko ngo yahaguze amafaranga ubwo abana bari barahasigiwe n'ababyeyi babo rero bitabye Imana, ngo bari bagiye kwimukira mu gihugu cya Uganda. Nawe rero ngo nibwo yatangiye imirimo yo kubaka kugira ngo aze kuba yaza kuhatura, ariko rero nawe akaba yaje gutangaza ko yababajwe n'ibyaje kuba byamubaho. Abantu benshi rero bumiwe, abantu batangaye, bari kwibaza icyabaye, ariko bikaba biri kuvuga ko rero ngo aha hantu hashobora kuba hateguwe cyangwa se iyi nzu yarigitishijwe n'amashitani cyangwa za Nyabingi zari zisanzwe zikorana na ba nyiri aha hantu. Urumva nyine ni ibintu biteye ubwoba. Birumvikana rero nawe niba hari ahantu uteganya kuba wagura, banza umenye amakuru yaho neza, umenye se ahantu hari hatuwe nande, byari bimeze gute, byagenda gute na gute, kugira ngo nawe utazaza kuba wahura n'igihombo nk'iki ngiki. Nguko ngayo rero update z'amakuru yarakomeje kugenda agarukaho cyane hano muri kano karere ka Gakenke. Natwe twari tuje kugira ngo tugwe update z'aya makuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibona mu bambere amakuru yacu, ujye akurikirana 5 kuri 5. Kurasha cyangwa se partage amakuru, yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like, ujya hasi no muri comment usigemo igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime, bibe nabyo bineye kugira ngo tubone uburyo dukosora, tujye tukugezaho amakuru acukumburana mu buhanga, amakuru acukumburana mu bushishozi, ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.